Hanyuma uyu munsi twapanze kugaruka ku umwe mu bahanzi bacu cyangwa se abahanzi twungutse muri imyaka irindwi ishize. Umunsi twahisemo kugaruka kuri Bwiza Emehanse. Uyu ni umunyamuziki cyangwa se umuhanzikazi wavumbutse mu myaka 2021 nibwo yashyize hanze indirimbo ye ya mbere. Akaba ari umukobwa wavutse cy'icyenda z'ukwezi kwa kane mwaka 1990 nibwo umuryango wavugije murimo kwakira uyu mukobwa. Ubundi azaza mu muziki biciye mu marushanwa ya The Next Diva Indi Mbuto. Amarushanwa none ataragarutse nyuma yaho bwazamuka muri icyo gihe mwaka 2021 nibwo yaje yinjira mu cyitwa Kickass Music Label. Icyo gihe yari ihari ikora cyangwa se ifasha abahanzi. Muri icyo gihe Bwiza rero yagize amahirwe aza mu biganza birimo abo banyamutse cyangwa se bamenyera ibijyanye na muzika, hanyuma akorerwa indirimbo n'abarimo Made Beat nibwo yakoze indirimbo ye ya mbere. Hanyuma indirimbo ye yaje no gukundwa cyane, indirimbo yise yiwe akaba ari imwe mu ndirimbo za mbere yari afite muri icyo gihe. Hanyuma ikindi nuko uyu muhanzi kaze yagize gutya akora album ya mbere yise My Dream, niho korabo z'abahanzi bagiye batandukanye barimo Riderman, barimo Mico, Chris Easy n'abandi bagiye batandukanye nka Mico bakoranye indirimbo yitwa Wibeshya n'abandi bagiye batandukanye bakoze kuri iyi album. Hanyuma hanze y'u Rwanda uyu muhanzi kaze nanone yagize gutya arambuka aravuga ati ntabwo nakora umuziki mu Rwanda gusa, reka nirikize no muri Uganda kora indirimbo nk'abarimo Johnny Black basubiye indirimbo yitwa Lady, indirimbo ya Bwiza narebwe cyane inakundwa cyane. Yerekeza muri Zambia akora n'uwe twa Savino akora indirimbo ari yagiye muri Uganda nanone akora n'abarimo Catalian kandi icyo gihe bitwaga Catalian kandi ariko ubungubu bahisemo guhindura izina bitwa KNK Music n'icyo kintu arimo akoresha muri iki gihe. Yagiye Burundi akora n'abarimo Double J bakoranye indirimbo yandirimbo yitwa gute nobody n'izindi zigiye zitandukanye. Hanyuma akaba umwe mu bahanzi dufite muri iki gihe, bahanzikazi dufite badahusha bimwe mu bitaramo bikomeye i Kigali nagwa muburamo. Twamubonye muri Trace Awards, yarimo muri festival, yari arimo n'abahatana ibihembo, yarimo icyo gihe akaba umwe mu bahanzikazi muri iki gihe nanone batabura muri awards zitandukanye. Turi ko mu gihe cyashize hari niyo yegukanye ya Ima Awards twagarutseho, ubona ko ari ufite umusaruro ufatika njye niko nabivuga. Dukurikije imyaka mike amaze muri muziki, Bwiza n'ibanzi beza dufite muri iki gihe cyangwa se twungutse bahagaze neza muri iyi myaka. Ukurikije imibare n'ibimenyetso nk'uko ibyerekana ku mbuga zitandukanye zicuruzwa muziki cyangwa se zicurangirwaho muzika ngaha mu Rwanda. Ngiye mvuze kuri Bwiza mu myaka ibiri ishize, navuga ko ari umuhanzi management yari imufite yagaragaje ko bishoboka cyane gufata umuhanzi from nowhere cyangwa se kumufata atazwi ntibirinde imyaka icumi cyangwa se 25 kugira ngo abe umuhanzi ukora umuziki nk'akazi. Yavuye muri The Next Diva Indi Mbuto ya proje ya Kickass Music kiri kumwe Claude na Dr. Kinto, birangira Dr. Kinto na Claude batandukanye. Dr. Kinto asigara na kabari kare akari mu Nyakabanda, Claude Kikasi atanga amafaranga make kugira ngo yegukane share zose za Kikasi. Asigara na Bwiza asinyishana niyo Bosco. Niyo Bosco hari umukobwa umugendaho hafi hari manager we. Urumva ko ufashe imyaka ya Bwiza nta muri kano kare mu Burundi yakoze kurabo, Uganda yakoze kurabo, Kenya yagezeyo, Kenya yagezeyo muri media tour, muri media tour na Uganda nawe ndumva leta Uganda afite yo kurabo n'ibitaramo yuko ko yakoze ibitaramo ishuri zirenze ebyiri. Mu Burundi yakoze ibitaramo kuri na makorabo meza. Mu Rwanda afite kurabo nziza. Campaign ivuyemo indirimbo ye yari iyoboye rwose muri campaign. Bwiza muri Trace Award yuko ya performance yana hatanya. Nta gitaramo cyabaye muri BK natari arimo kandi yishyuwe neza. Aka kanya urabona ko indirimbo yose akoze ntahusha. Mu myaka ibiri yagaragaje ko umuziki mu gihe ukozwe neza ufite management nzima ni akazi. N'urugero rwiza rw'abahanzi bagaragaje ko umuziki watanga cyangwa se watunga umuntu mu gihe gito cyane. Uyu myaka yabonye inzara album yandi twa My Dream Music yazengutse ya Mumbuto Foundation yatanze yo kopi basadate wabo mu Bugesera kwa Meya yamuhaye kopi. Nta album yaronshi, ntabwo yaronshinze kubera ibindi bibazo byabayeho nyuma, ariko ni album yacuzwa amafaranga menshi muri kuko yagurwaga amafaranga atari makeya cyane. Rero mu myaka ibiri navuga ko ari umwe mu bahanzikazi bashobora kwigirwaho uko umuziki wakorwa ukagutunga ari umuziki gusukoze. Mu myaka irindwi navuga ko ari we muhanzi twabonye waje mu gihe gito kandi agahita afata no mu gihe gito.
mujye abandi basaba imyaka myinshi nk'itanu ingahe kujya babashe kubinyekana bikagora abandi baca muri underground muri baca mu kiciro cyo gusurvive ngawe nabo yagize underground kubera afite rebo izi kugira y'abantu baza mayeri ni ukuvuga ngo niba ari kumwe na Claude n'umwe mu bantu bazi ama projet aka kanya ni ufite ibitaramo byo n'ibyimwe by'umusanze byo kwita izina byitwa gute bizabera umusanze mu kinigi cyo kwita izina z'ubundi ni ufite rya soko yarafite isoko rya tu dirwana mu bitaramo byaho yego mwakushize yarafite rya soko numwe mu bantu dufite bazi bafite mind ya management ariko bazi gushaka amafaranga ko management nta amafaranga birangira nyine muryanye mu gapfusa ariko ona kazi gushaka amasoko nakazi umuhanzi wakabazi ku branding neza akaba no gukora makuru nyine niba husha hey no gukora makuru yafite cyane ongo ari bwiza ngira ngo bwiza bwiza we muri iyi myaka kandi yanagaragaje consistency ndetse na commitment yo ku mu muziki nyarwanda kuko muri iyi myaka ishize navuga yuko ariwe muhanzi kazi nyarwanda ukoze kuva yaza adahagarara cyane nta karuhuko nta kugira gute we araza akabakubita niba ari indirimbo arazibaha niba ari album arazibaha ni ari EP arayikora ariko bwiza abe hafi aho ngaho ntekereza ko iki kintu ari kimwe mu bintu byiza navuga kuri management ya Kikas ndetse management ya Kikas ndetse na Claude by'umwihariko si nkuko warukomoje ku yes nuko warukomoje kuri Claude yego numwe mu batigisi ndetse nari ya maproje afite murashaka kuvuga I love you matsuba njye muri bwiza rugeze hano urumva muyango ari utuderanje ari ya maproje ni zimwe muri proje zina utabura no kuvuga ko zina backing uyu mukobwa cyane zimuba hafi cyane kandi ibitaramo byose ugasanga bigaragayemo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kandi bikanamugirira akamaro akaguma ku ikariterega kuba umukozi no kugaragara mu kazi cyane ntabwo kuba umukozi ari kugaragara mu bindi bikorwa bigiye bitandukanye ngo nuko waruzwe cyangwa se ngo ufite ijwi ryiza uriya nibyo nejo nababwiraga nkababwira nti ntago ibintu byo kuvuga ngo ngewe ngo mfite impano ntago bihagije gusa bisaba n'ibindi bwiza impano ni kimwe ariko kandi akagira n'umuhungu hari uzi gutigita kandi mu byukuri ni timu zahuye zihwanye hari ikindi kintu nashimye na bwiza buriya aza yari umuntu usa naho arimo gutinya cyane atari yamenya no kuvugana mu myaka ibiri gusa biragoye ko uri umukobwa umeze gutyo uvuga ati noneho ibingenge kubyikorera ubonye ko atinyuka cyane ku bucarenge bwinshi ikindi ndirimbo ze ntizarebwaga cyane n'ubu ngubu urya kureba izifite 1M urasanga ari nke cyane ariko we akora cyane nyine ku izo ndirimbo bakunde bazimenye isoko nabwo yararyimenye ikindi nabwo yize no kumenya ku ibijyanye na stage ziwe ubona ko ategura pe venke ku mibare ya YouTube views ziragurwa ikindi views ntabwo buriya abantu bareba cyane sibo bafite fanbase mu cyaro kampeni y'ubushize yakweretse ko umuntu twakinga James mu giturage ntacyo wakirwa umubeshya none se kinje mu sugira ngo ikintu kitwa 1M hari ubwo cyumva nta gisoma hano muri radar nta cyumva nkuko abandi babyumva nayo imbivuze ko yakora cyo kubona uzasanga n'umuntu uhinguye yizi kwera ko indirimbo kugira ngo igere mu baturage ntabwo bisaba views ziragurwa abantu bari bazi no ibintu byo ku YouTube nta nubwo ari abanyarwanda bamwe n'abashinwa abandi n'abahinde kuko ama system ya YouTube y'amarobo iyo uguze views ntabwo urebwa n'umuntu wa nyawe abanyamahanga batureba muri dashboard niba umuntu wo muri Kenya kuri byagashyiraho comment Tanzania ntabwo ari ujya gutaramira hariya i Musanze urataramira umuntu wakumvishe ku ISIBO radio wakumvishe kuri radio ya gari ya hariya ntabwo radio ya gari yarakujya kimwe ari uko uba wabusinze mu minsi ibiri kuri views abahanzi bo mu Rwanda usuko dufite abantu bafite views bishize ba Chris Brown ajya amara icyumwe afite indirimbo ifite 200,000 Chris Brown ni izina no muri Afurika na wamwafodinga ngo ahataramire ariko akamara ukwezi afite 200,000 bya views twebwe uyu wacu mu minsi ibiri 1M abapostinga ngo
kahiye none se ubwo munawe ushize na Chris Brown diamond na Chris Brown afite na just irandi mitwa ku masa 2 muri miliyoni 3 ni cyose yakabaye bari bari muri 3 kuki se badafite miliyoni 100 mu 3 nuko bari anibo baba bari dushavye uzanya uzazere ku rapide uzagendura mu rapide uzasanga afite 170 ariko indirimba n'ose bayizire gendura igitabo icyumba cy'amategeko yararebwe se yashwe gendu ikine wumve ko umuntu asatayize n'izindi n'izindi kuri views naga ari igipimo cy'uko umuntu akunzwe guko biragurwa abasharinga ntago birebwa natwe uzasanga ari imibare ya fake nyine yabaringa na boosting n'iki naho indirimbo zo kuba mu cyaro wabonye indirimbo ugera yigeze igira Yohane mu gihe gito ariko sarahantu wajye ugasanga ntizwi jambo kurinde indirimbo yicengeye mu bantu iragenda n'ibyo bizabatsinda nago ziri kuri azabatsinda uriya muntu azikwa prodin harawiz kuri YouTube niri mu mitwe ya Venker yine nahantu ku mu DJ nta hantiri none se arazibona bakavuga bati ngo we ngo na ndirimbo zawe ngo zirebe ndimwe ugasanga bacitse ni neje ngo ah ngo ndimaze kwita ari kurebwa se ko tayi kurebwa nyamara ndirimbo itwa Berisima nagari bo target yawe iriya ndirimbo itwa Berisima hari wane mu yagize mu cyumweru mese hari umuntu ari nyumerika yaje nyumerika muri ntiyazengutse buraya ku gitaramo Nese nyashi na nyashi fite wanemu yagize wanemu gice nese ari umuntu utagize indirimbo yari izabiserera ari nziza iragenda ntabwo birebera ngo yabaye boost di bayipirije mu masagonda abiri bya kuko nakwereka ingiro z'indirimbo indirimbo ya France Mpundu ari kumwe na Juno ifite miliyoni na magana angahe yitwa uze kureba uze kureba uze kubaza abantu 10 wumve ko hari umuntu wabuze ikora si yayo Nagi indirimbo kuba yararebwe cyane bivuga ngo irazwe ibyo ni ukwibeshya cyane ni nkani rusize kuri bwiza twavuga ko bageje gukora promotion ya nyayo mu giturage ibiganiro yakoze amakuru ko none muri imyaka 2 yirinze inkuru mbi ya mwangiza ari ukuntu umuntu agira gatwiko ko gushaka gukora pranka ko gushaka gukora ibintu bibi kugira ngo akunde avugwe ntekisa ko babyirinze cyane ntabwo bivuga ko yabaye umumarayika muri iyo myaka 2 ariko amakuru mabi bararinze ntiyamenyekana n'ikintu cyitwa PR umuhanzi uri ya bwiza uburyo PR y'umuhanzi igomba kureba ngo hasohoka amakuru ari positive n'amabagiye gusohoka bere ukuntu yakumira bitaraba kuko hari amakuru mabi yangiza umuhanzi ugasanga arakazabuze ukazasanga hazaza he hagiye mu kaga nawe akazishwa n'agahinda yabo bivuze ko umuntu abaho afite amakuru meza gusa ariko ushobora kurinda amakuru yawe imyaka 2 ntihagire uyamenye warazibonye ingero z'umuntu wo muri filime amaze imyaka 2 atandukanye n'umugore nta muntu ubize bazi ko ari umukobwa afite n'umwana yaranabyaye